Haleluya, haleluya. Mwami Yesu nashimwe cyane kandi Mwami Yesu ahabwe icyubahiro. Tunejejwe n'Imana yacu muri kino gitondo cyiza cy'umugisha, ubw'ubuntu Imana itugirira umunsi ku wundi, dukangutse amahoro n'ubuntu bw'Imana. Ntacyo tuba twatanze na kimwe cyera kirabura, n'imbaraga z'Imana n'ubuntu bw'Imana dukwiriye kwishima no kwihimbaza, ndetse kuko ari Imana igira neza. Haleluya, haleluya. Reka dusenge. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubushobozi, uri Imana ifite ubutware, uri Imana iriho kandi izahora iteka ryose. Nongeye gushima izina ryawe rikomeye, izina ryawe rifite imbaraga, izina ryawe ririho kandi izahora iteka ryose. Papa, utagufite Nyagasani, Mana ntacyo afite. Utagufite ntacyo afite. Ubuzima bwuzuye no kugira Kristo. Ubuzima bwuzuye no kugira Kristo. Udatunze Kristo nta buzima. Udatunze Kristo nta buzima. Nta Mana nta buzima. Haleluya. Abantu b'isi bibwira ko gutunga iby'isi ari bwo buzima, ariko Nyagasani Mana Data wa twese mu ijuru, abakumenye bakagusobanukirwa bazi neza kugutunga ko ari bwo buzima. Haleluya. Kugutunga nibwo buzima, kugutunga nibwo buzima. Reka Nyagasani Mana tubimenye kandi tubisobanukirwe, tumenye neza kugutunga ko ari bwo buzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Foka ya siamando la biskele beneshantura vagre. Nitumara kumenya Nyagasani Mana Data wa twese mu ijuru, hosaka yamando le foka siamando la biskele beneshantura vaya lontaskele beneshantura vagre. Tuzamenye icyo gukora, uzamenye icyo gukora Yesu Kristo, kuko twabisobanukiwe. Mana, kugusobanukirwa ni byiza, kugutunga n'ubuzima, kugutunga Nyagasani Mana Data wa twese mu ijuru, nibyo za mbere, nibyo dukwiriye guharanira. Haleluya, haleluya, haleluya. Abandi baharanira iby'isi bakabishakisha imbaraga zabo, kandi nibyo koko. Haleluya, nabyo ni byiza, ariko Yesu ni uwa mbere. Nabyo ni byiza kubishaka, kuko nibyo bidutunga tukiri muri iyi si, ariko kandi lebeneska, kugutunga nibyo bya mbere. Haleluya. Reka Nyagasani Mana kino gitondo twongere twibuke yuko uri uwa mbere, twongere twibuke yuko uri uw'agaciro, twongere twibuke Nyagasani Mana Data wa twese mu ijuru, osaka ya mandola biskele beneshantura vaya osikele voya grene mandola baya tutasi ya bando la grise kele beneshantura vaya. Turashaka izindi mbaraga zituruka kuri Papa. Amaraso y'umwana w'intama w'Imana tweze kibi cyose, adukure Nyagasani Mana kibi cyose. Papa, haleluya. Reka unezeze umutima wanjye, reka unezeze umutima wa bene data. Fakayasi, abo turi kumwe muri kino gitondo bose bagubwe neza. Imbaraga z'Imana zigaragare mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Imbaraga zawe zigaragare Papa, kora imirimo, ganza, tegeka, hindura, hindura, hindura induka bishya, hindura induka bishya. Haleluya, haleluya, haleluya. Uri uwo kwizerwa Yesu, uri uwo kwizerwa Papa, uri Imana nyamana, uri Imana iriho, uri Imana izahora iteka ryose. Ushimwe cyane Yesu Kristo, ushimwe cyane Nyagasani Mana. Kingura ijuru Papa, kingura ijuru. Odos ayamandula biskele beneshantura vaya. Abana ba Nyagasani Mana Data wa twese mu ijuru, tubone ya mvura y'urujojo. Haleluya, tugereho mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Hembura abantu Nyagasani Mana Data wa twese mu ijuru, abari mu ntege nke Nyagasani wabahembure. Ongere kubavana Nyagasani Mana Data wa twese mu butware bw'umwijima, ongere kubavana Nyagasani Mana Data wera mu mbaraga z'umwanzi, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Longa sayamandola biskele beneshantura vaya. Reka Nyagasani Mana abana bawe tukubone, abana bawe tubone ubwiza bwawe, abana bawe tubone imbaraga zawe, abana bawe tubone gukiranuka kwawe Papa, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Lofaka sayamandola biske, ntabari twebwe Mana, izina rya ryonyine baryo habwa icyubahiro, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Gitondo Nyagasani Mana Data wa twese mu ijuru, tubone umugisha wo kwezwa, amaraso y'umwana w'intama w'Imana tugaragareho, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Foka ya siamandola biskele beneshantura vagre. Haleluya, haleluya. Wavuze kutazaduhana, wavuze kutazatureka. Lomaka sayamandola biskele beneshantura vaya. Ntutureke Papa, ntutujye kure, utujye kure, ntutujye kure Papa ya siamando. Haleluya, haleluya, haleluya. Twakire kuba kwawe, twakire kugira neza kwawe Papa.
osaka siamando la biskele bene shatrava. Nitumara kwezwa n'ayo maraso, nitumara gutunganywa nayo Nyagasani Mana Data wera, turabona ubwiza bwa Nyagasani Mana, turabona ubwiza bwawe, turabona icyubahiro cyawe papa, turabona amahoro aguturukaho. Data wera, ndagushimiye cyane, ndagushimiye ko utazatureka, ndagushimiye ko utazaduhana, ndagushimiye cyane Nyagasani Mana, lofa kasi amando la biskele bene shanturavagre, ko tutazisekele bene shanturava, ko tuzayatubona Nyagasani Mana imbaraga za munsi kundi. Ishimwe ryawe Nyagasani Mana, umunsi wa none papa, tuyoresha ineza yawe Nyagasani Mana, dutangiye tugusenga, tukwereka umunsi wacu Nyagasani Mana. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyu munsi wacu Nyagasani Mana Data wa twese uri mu ijuru, utubere umunsi udasanzwe, turi umunsi w'umugisha, turi umunsi Nyagasani Mana Data wera, wo kongera kubona bundi bushya, kongera kubona imbaraga zawe, kongera kubona icyubahiro cya Nyagasani Mana Data wera. Ishimwe ni ryawe, ishimwe ni iryawe Yesu, ishimwe ni iryawe papa, ishimwe longasa ya mandora biskele bene shanturavagre. Mana reka tubone mu ijambo rya Nyagasani Mana, tuyoreshe ineza ya Nyagasani Mana, turatuje ntutuze, wigaragaze kuri umwami mwiza. Haleluya, haleluya. Fola kasi ya mandora biskele bene shanturava. Turacyari kuri ya ngingo ivuga ngo kugira igikundiro ku Uwiteka Imana. Navuze ko umuntu wese ukorera Imana akwiriye kugira igikundiro ku Uwiteka Imana. Umuntu wese wakijijwe, umuntu wese wamenye Imana akwiriye kugira igikundiro ku Mana. Tumaze kubona ibintu biranga umuntu ufite igikundiro ku Mana. Umunsi wa none turabona ikindi kintu, nuko uwo muntu agomba kuba akunda Imana kandi agakunda n'abandi bantu, agakunda n'abandi bantu. Gukunda Imana n'abantu bayo ni ikintu kidasanzwe cyane, kigaragaza ko umuntu afite igikundiro ku Mana. Haleluya, haleluya, haleluya. Turasoma Matayo 22, usome n'umurongo wa 37 ndetse na kugeza kuri 39. Nawe aramusubiza ati, ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, n'ubugingo bwawe bwose, n'ubwenge bwawe bwose. Iryo ni ryo tegeko rikomeye rya mbere. N'irya kabiri rihwanye naryo ngiri, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ukunde mugenzi wawe nk'uko ukundishe Uwiteka Imana ubwenge bwawe bwose, imbaraga zawe zose, ubugingo bwawe bwose. Haleluya. Ariko ngo ugerekeho no gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Haleluya. Ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ukunda Imana yawe kandi ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ukunda umwana Imana, ukundisha Imana n'umutima wawe wose. Haleluya. Kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ibi bigaragaza yuko umuntu afite igikundiro ku Mana. Haleluya. Abantu benshi bumvaga yuko kugira igikundiro ku Mana ari ibintu byizana. Ntabwo ari ibintu byizana. Wenda kugira igikundiro ku bantu byashoboka, abantu bakakwikundira gutyo gusa, nta kintu na kimwe ukoze ukaba ufite icyo gikundiro ku bantu, ariko ku Mana ntabwo ariko bimeze. Ku Mana nabwo nta zindi baragushyiramo uretse yuko nyine ibiranga umuntu ufite igikundiro ku Mana nibyo twagiye tuvuga. N'umunsi wa none tugeretse ikindi kivuga ngo gukunda Imana n'abandi bantu. Rero mu by'ukuri udafite urukundo ntabwo yagira igikundiro ku Mana. Yagira igikundiro ku Mana, ntabwo yagira igikundiro ku Mana. Ni ngombwa yuko umuntu yaba afite urukundo, kandi urukundo nyakuri ni urukundo rwo gukunda Imana no gukunda abandi bantu. Bibiliya avuga ngo ntabwo wakunda Imana utabonye udakunda abantu mubana. Kandi abantu benshi bakunda kuvuga ngo njyewe nkunda Imana, njyewe nkunda Imana, njyewe nkunda Imana, akanabyirata mu magambo ya buri munsi. Nkunda Yesu, nkunda Imana, Yesu ni inshuti yanjye, akabyirata akabivuga cyane. Yesu arankunda, aragukunda nyine, ariko ntabwo umukunda. Yesu akunda abantu bose, urukundo rwe rurarenze cyane.
ariko niba dukunda Imana by'ukuri dukwiriye kubigaragariza gukunda bene data, gukunda abandi bantu, gukunda abantu b'Imana. Mu gihe icyo ari cyo cyose tudakunda abantu b'Imana, ntitukabeshye ngo dukunda Imana. Oya, ntabwo Imana ari uko nguko ibona urukundo. Ntabwo urukundo rw'Imana rugaragara amagambo. Oya, kuvuga ngo ukunda Imana ntabwo ariko kuyikunda bigaragara mu bikorwa, kandi ibikorwa ni ibihe? Ni ugukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ni ugukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Haleluya. Ntabwo waririmba gukunda Imana udakunda mugenzi wawe ngo umukunde nk'uko wikunda. Imana itugire neza cyane. Twiye kugaragaza urukundo rwacu dukunda bene data, dukunda bagenzi bacu, dukunda abo tubana nabo. Bigira naho umuntu yikunda ntakunde n'ababana nawe, ariko akavuga ngo akunda Imana. Oya, kwikunda ntabwo ari bibi, ariko ntabwo umuntu avuga ngo akunda Imana adakunda mugenzi we, adakunda bene se, adakunda abandi bantu babana mu buzima bwa buri munsi. Oya, ni ngombwa ko tubanziriza kuri abo ngabo. Imana ishimwe cyane. Nibyo bigaragaza urukundo dukunda Imana. Urukundo dukunda Imana, urukundo dukunda Imana rugaragara muri ibyo byose. Uretse abanyedini bo bakora imirimo y'idini bakibwira ko ariko gukunda Imana. Oya, gukora imirimo y'idini bakayikora neza, ndetse bakayikora neza cyane, agakora ibirenze ibisabwa kugira ngo idini rimushime cyangwa se agaragare ko ari umuntu udasanzwe. Ntabwo ariko gukunda Imana. Oya, gukunda Imana bigaragarira mu gukunda bene data, bagenzi bacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikasi amando labiske. Tubimenye kandi tubisobanukirwe neza. Uwiteka Imana bidushoboze, kandi birashoboka mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Abantu benshi babona ko ibintu bikomeye, nyamara nta gikomeye kirimo. Haleluya. Gukunda mwene so ntabwo bikomeye. Ntabwo wakora ibidashoboka, ariko wakora ibishoboka bigaragaza yuko ufite urukundo. Wakora ibishoboka bigaragaza ko ufite urukundo. Ntabwo bizagusaba kuvunika, ntabwo bizagusaba kwitanga cyane. Oya, uzabikora kubera ko Mwuka Wera agukoresha, kubera imbaraga z'Imana zigukoresha, kandi bizakorohera ndetse cyane. Ndavuze ngo bizakorohera ndetse cyane. Haleluya. Bizakorohera ndetse cyane. Imana ishimwe cyane, izabidushoboze nibwo bizabasha kutworohera, ariko itabidushoboje ntabwo byatworohera. Reka dushobozwe na Kristo, ko ari we uduha imbaraga muri byose, mu izina rya Yesu. Amen. Mana, urakoze cyane ku bw'ubuntu bwawe. Dufite byinshi twavuga, Nyagasani Mana Data Wera, tugushima. Dushima imbaraga zawe, dushima ubuntu bwawe, Nyagasani Mana. Imirimo yawe ni myinshi kandi ni myiza kuri twebwe. Reka duturize imbere ya Nyagasani Mana, turindire gukomera kwawe. Kandi umunsi wa none ubane natwe, dufashe muri byose. Ujyane natwe aho tujya hose, Nyagasani Mana Data Wera. Unugwaye imbabazi Mana ko imaze kuba kuri twebwe, Nyagasani Mana Data Wera. Gabura abashonje mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ukore imirimo idasanzwe ku buzima bwacu, kandi Nyagasani Mana, ineza n'ubuntu bwawe Mana bibe kuri twebwe. Ishimwe rikomeze kuba irya Papa, kandi amahoro naganze muri twe uyu munsi n'iteka ryose. Amen, amen.